Rwanda abanyamategeko bunganira umunyapolitike Victoire Ingabire utavuga rumwe n'ubutegetsi baheruka gusohora itangazo runenga amagambo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aheruka kumuvugaho. Muri iri tangazo barasaba Perezida Kagame guha Ingabire uburenganzira bwo gukora politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kumuhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ye muri rubanda no kumurindira umutekano. Navuganye na Madame Ingabire Victoire mbanza kumubaza niba ari we wasabye abunganizi be kwandika iri tangazo. Nibyo bibwirije barakora kuko banyunganira mu mategeko ariko bahangayikishijwe n'umutekano wanjye kuko kuva nabasaba ngo bambere abunganizi amategeko bakurikirana akantu kose kambayeho akantu kose kamvuzweho. Uzi ko dufite urubanza muri urukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba, ubwo rero utuntu twose bagenda bakusanya kuko barimo barashaka ibimenyetso byose zakoresha mu gihe cy'urubanza. Ubwo rero niyo mpamvu babonye izo nyandiko birabahangayikisha bantambaza niba bafite ubwoba, ndababwira nti bo hari ibintu birimo bivugwa ati mu gihe cya kampanye abantu bavuga ibyo bashatse kubura amatora bizarangira, ariko nyuma y'amatora habaye abantu benshi bakomeza kugenda bavuga amagambo mabi bagira impungenge bavuga ati ibi bintu tugomba kubyamagana, ubuyobozi bw'igihugu tukabasaba kugakurindira umutekano. Nabashimiye rero kimwe no kunashimiye abandi banyarwanda bose hirya no hino bakomeje kunyereka ko turi kumwe muri ibi bihe bisa nk'aho ndimo gukorerwa itotezwa. Kwandika ruriya rwandiko babishingiye kuki, n'iyihe mbarutso yabyo? Ntekereza ko hari ikintu bagarutseho kigaragaza ko nyuma y'uko Perezida avuze ariya amagambo hari abantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga, cyane ko bimwe bivuze ari kumwe n'abo bantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga bibwiye ngo abahaye uburenganzira bwo kunyadukira no kunsebya no kuvuka kugeza aho bavuga baturiya muntu ahubwo uwamurasa. Ntekereza ari uko aho niho hari n'ikibazo nicyo cyane abateye impungenge bavuga bati yaravuze n'ibyo ariko amaze kuvuga hari abandi bibwiye ko ari nk'uburenganzira abahaye. Icyo rero ni nacyo ntekereza bavuga banjye nacyo bavuzeho abantu bagomba kumva Perezida wa Repubulika afite ibyo yavuze, ariko abandi nabo bagomba kumenya ko hari amategeko gusebanya ubwabyo ni mu mategeko mu Rwanda ni icyaha. Gukangisha umuntu kumwica cyangwa gushyiramo ibindi bikangisho ni ibyaha bihanwa n'amategeko hano muri uru Rwanda rwacu. Nuko ntekereza ko abantu barimo babikora bibwira ngo bahawe inzira n'uburenganzira bwo kunduka no kugororwa mu byondo bitegura ko bashobora guhura n'ikibazo cy'amategeko. Ni urwandiko rurimo amagambo mu by'ukuri adasaba, asa nk'aho ategeka. Kuba ari amagambo ameze gutyo, murabona mufite icyizere kiko ibyo basaba bashobora kubibona? Nanjye nabisomye nsanga imvugo z'abanyamategeko n'imvugo z'abanyapolitike ziratandukanye. Bo barakora ku itegeko, bashingiye itegeko, baravugisha itegeko, kandi itegeko rivuga amagambo nyine ategeka, ntabwo rivuga amagambo asaba. Ntekereza ko bavuze nk'abanyamategeko nyine, ndi umunyapolitike njye, si iyo mvugo nakoresha. Icyo nizere icyo basaba bavuga bati twizere ko umutekano wa Ingabire uzagira, kandi ntabwo umutekano w'abanyarwanda bose abantu b'abayobozi inshingano za mbere bafite ni umutekano w'abaturage wabo bashinzwe kuyobora. Nanjye ndi murundi b'abanyarwanda, ndabwo nizera ko uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu burinze umutekano w'abandi banyarwanda ari nako bugomba no kurinda umutekano wanjye. Niyo mpamvu ngiye mba numva ntahangayitse rwose. Uwo bashinja kuguteza ibibazo niwe bagaruka bagasaba kukurindira umutekano no kuguha uburenganzira bwo gukora wishyira ukizana muri politiki. Kuba ari umuntu umwe ntabwo wumva biguteye ubwoba? Ubwoba mfite nta n'impamvu mbona yo kugira ubwoba. Ndi mu gihugu cyanjye, ndi mu gihugu, ibitekerezo byanjye mbitanga ku mugaragaro, ibitekerezo byubaka igihugu cyacu. Nzeza gusaba ari abayobozi ari n'abanyarwanda bayoborwa muri rusange twese ko tugomba gutanga ibitekerezo byubaka igihugu cyacu bihuza abanyarwanda bidufasha gukorera hamwe aho gukora ibidutandukanye. Icyo nifuza ni nacyo nsaba ni nacyo mparanira. Ingingo ya 15 y'uru rwandiko ari nayo ya nyuma barasaba ibintu bitatu: uburenganzira ku bikorwa bya politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kuguhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ufite muri rubanda, no kwizeza umutekano. Ni iki ubura cyane muri ibi?
Icyo mbona cyane ni uburenganzira bwo gukora politiki. Ntekereza ko batabisaba Perezida Kagame nk'umuntu ku giti cye, ahubwo babisaba nk'uhagarariye itegeko nshinga, kuko itegeko nshinga niho ryo ritanga uburenganzira ku munyarwanda wese ushaka gukora politiki yayikora nta kintu kimubangamiye. Ndabona ntekereza ko batamusaba ku giti cye, ahubwo bamusaba nk'uhagarariye itegeko nshinga. Icya kabiri ni nawe muyobozi mukuru w'inzego zose z'umutekano, kandi izo nzego z'umutekano mu nshingano zabo bafite kurinda umutekano wa buri munyarwanda. Ntekereza ko niyo mpamvu bamusabye, batamusaba ku giti cye ahubwo bamusaba nk'uhagarariye nyine izo nzego z'umutekano. Kuri ibyo rero numva ari ibintu basabye bisanzwe biri mu itegeko nshinga. Madame Victoire Ingabire, Presidente w'ishyaka Dalfa Umurinzi ritaremerwa gukorera mu Rwanda, reka ngushimire cyane umwanya uhaye Radio Ijwi ry'Amerika. Yego, murakoze. Namwe biyaga bigari duhere muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, habo mu muryango wa Lazare Sebitereko, umwe mu ncabwenge zo mu karere ka Minembwe muri Kivu y'Epfo, usaba ko yarekurwa. Umuryango w'uyu mugabo watowe muri yombi umwaka ushize n'inzego z'igisirikare muri Congo uvuga ko kugeza ubu ntacyo araregwa cyangwa ngo agezwe imbere y'ubutabera. Navuganye n'umuvandimwe we Alexis Kirayi, mbanza kumubaza uko yatawe muri yombi. Yafashwe tariki 29 mu kwezi kwa gatandatu umwaka ushize. Mu by'ukuri nta birego, nta n'ikibazo yari afite. Ni umuntu wakorera ahantu hitwa Minembwe, yari rekiteri wa universite ya Minembwe, ni nawe wayitangije. Ifite ibikorwa byinshi cyane hariya mu misozi miremire. Hanyuma icyo gihe baramufata, hanyuma baza kumurekura, bongera baramufata. Yafashwe na serivisi za gisirikare kandi we ni umusivile. Rero nkiyaza kugira n'ikibazo kijyanye n'ibibazo by'abasivile cyangwa ubutasi bwa gisivile anere, niyo yari kumufata. Hanyuma bahise bamutwara i Kinshasa asa n'ushimuswe. Nicyo gihe twamuherukiye, bamujyana ahantu hitwa ngo ni Demia, ni prison ifunga abantu b'abasoda cyangwa barebeli. Icyo gihe yagize amezi ane tutazi ahantu ari, twari tuzi wenda ko yapfuye kuko hariya bica abantu, gutyo tuza kumenya ko bamukuye muri Demia, ariko nanone bamujyanye Makala muri prison centrale. Muri icyo gihe yari Demia yabaye ahantu mu cyumba nta gusohoka, ntabwo yabona umucyo, rimwe na rimwe ntabwo baryaga, ndetse aranarwara, banga no kumuha n'imiti. Ahafungiye muri iki gihe se mushobora kumusura no kumubona kugira ngo abe yanababwira uko ubuzima bwe bwifashe? Ubu turashobora kumusura, ariko nyine biba bigoye, murazi kuri Kongo mutanga ruswa. Ariko nyine turashobora kumusura tukamubona, ariko bamwangiye kuja kwivuza kuko n'umuntu wenda wakagombye kuja kwivuza yagize ayo mezi ane ativuza, ararwara ndetse yatakaje ibiro birenga 30. Urumva ko ari umuntu ugomba kubonana n'umudokiteri bakamupima kugira ngo wenda bamuvure, ariko ntabwo bamwemerera, ntabwo bamuha na liberté provisoire kugira ngo wenda yivuze. Kumubona iyo turamubona. Ikindi ntabwo bamuha nyine ibyo birego ngo abimenye, niba bagira ubucamanza kugira ngo bamurege, ntabwo ntibabimuha. So rero tukibaza kubera iki afunze, kandi ni umusivile, kandi na dosiye iwe ifitwe na gisirikare, ibyo bintu ntabwo tubyumva mu by'ukuri. None ijambo mubwira ubutegetsi bwa Kongo cyangwa umuryango mpuzamahanga kuri icyo kibazo ni irihe? Ijambo twasaba ni uko bamufungura ubu nyine bidatinze, kuko ntacyo azira. Kandi niba hari ikintu azira ni umusivile, niba bakizana ibirego babizana ibirego kugira ngo ibyo birego babikurikirane, ariko nta na kintu na kimwe bakora. Dushaka ko bamufungura kuko n'inzira karengane, kimwe n'abandi bose bagenda bafungwa kubera ubwoko bwabo gusa, ariko nta kintu na kimwe afungiye. Twebwe ibyo dushaka ni kubamurekura agasanga umuryango wiwe. Ikintu nge nakongeraho ni uko hari abantu benshi bameze nka Lazaro bafunze bazira akarengane, kandi abenshi bamaze gufira muri prison kubera ubwoko bwabo. Rero ibyo turasaba ko Leta yafungura abo bantu, yafungura na Lazaro, ndetse kugira niba bashaka ubumwe bw'igihugu cya Congo, twese tugomba kuba mu gihugu cyacu twumva ko tumeze kimwe nk'abandi banyagihugu, nta discrimination ihari kubera ubwoko. Bwana Alexis Kirayi, reka ngushimire umwanya uhaye Radio Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane bwana munyamakuru.
kubyerekeye niba koko hari itotezwa rikorerwa ubwoko nyirizina muri aka gace nabajije Adele Kibasumba ukuriye Mahoro Peace Association ihuza mu bwoko bw'abanyamurenge mbanza kumubaza niba koko hari abatabwa muri yombi bazira ubwoko ikibazo c'imfungwa tumaze iminsi tukivuga hashize none nk'imyaka irenga itatu mbere batangiye gutera abanyamurenge rukuru barabica barabanyaga barabasahura barabasenyera abasigaye bakomejwe n'abantu bameze nka Dr. Lazare Dr. Lazare ni umuntu watangiye université imwe iba mu karere ka Minembwe ariko ifasha akarere kose wavuga ngo naka imisozi miremire uhereye iriya za Rurambo kugeza za Minembwe hose abanyeshuri bose barangije niyo université imwe iraho Minembwe niyibafasha kandi ntifasha ubwoko bumwe gusa ifasha amoko yose ahatuye yagiraga ibitaro clinique yagiraga amashuri y'ibanze n'ayisumbuye yagiraga na banke y'abaturage yonyine nayo ira muri ako karere yagiraga ibikorwa byinshi bijanye n'ubuhinzi no guteza imbere ubuhinzi no kuvuga ko ibyo byose yabikoraga yego aha hantu n'abanyamurenge benshi bahatuye ariko muri centre aho yakoreraga hatuye andi moko nk'abashi FRDC hari gisirikare kinini cya leta gihari polisi ababembe n'abapfurero benshi bahatuye bose babonaga inyungu mu bikorwa by'uyu mu Dr. Lazare bafunze gutya umuntu ufite ibikorwa bingana bityo bifitiye akamaro rubanda nk'uko maze kubivuga kubera iki bashobora kumufunga mu buryo bumuhohotera nk'uko ikibazo cha Dr. Lazare nuko yari mu bwari cyane muri kariya karere nuko ibikorwa byo byavugaga byakoraga kandi byafashaga abantu niyo mpamvu dosiye iwe cyangwa kese iwe ikomeje kuvugwa na benshi ariko tumaze iminsi tuvuga yuko kibazo cyo gufunga abantu bahereye ku bwoko bwabo tumaze iminsi tukivuga abantu ni benshi cyane bafunzwe barenga 500 bari muri prison bameze nka Dr. Lazare bafashwe kubera uko basa ikindi hariho abandi badashobora kuresista torture ubwicarubozo muri Demiape aho hantu babafungira hariho bamwe batabyihanganira bagapfiramo Dr. Lazare iwe rero mu by'ukuri yacitse ku icumu nimba ageze muri prison centrale ya Makala yacitse ku icumu kubera ko hari abandi bafiriyemo harimo nka Major Thomas ejo bundi duheruka gushingura ikinchasa yapfiriye muri ya Demiape n'abandi benshi n'abandi bafiriye mu maprison bavuye muri yo Demiape bagapfira mu maprison so rero dufite impungenge nyinshi yuko Dr. Lazare yaratangiye gukura akeneye imiti kandi nta kintu kiri muri dosiye yiwe bakomeza kumubika umwaka urenga n'amezi abiri kubera iki batamusohora kubera iki batamujana bazane dosiye bayishira abacamanza kugira ngo yisobanure ni ukubera ko ntacyo azira uko yavutse uko asa ikindi nuko azira yuko yaremesheje abaturage bo muri kariya karere kabaye katereranwa na leta gatereranwa n'inzego z'umutekano akomeza kubakomeza mu magambo make cyane ubutumwa mwifuza gutanga kuri iki kibazo nk'umuryango mahoro haba kuri leta ya Kongo cyangwa ku rwego mpuzamahanga no buhe turifuza yuko Dr. Lazare arekugwa kuko yarafatiye akarere ikintu kinini cyane ku buryo adahari ibi bikobyo byose birahagarara kuko niwe wabireberaga adahari biriya bikorwa byageraho bigahagarara kandi bihagaze abaturage bose bahari ari abanyamurenge n'andi moko yose ahari bananirwa barangiza bakava muri kariya karere twifuza yuko arekugwa twifuza yuko n'abandi ba Lazare barenga 100 bafunganywe nawe mu maprisa atandukanye nabo barekugwa kuko tuzi yuko bose icyo bazira nuko basa nuko bavutse kandi cyo caha bazagende bakirega imana ntabwo duteze kugisobanura ngo dutsinde Madame Adele Kibasumba ukuriye umuryango mahoro reka ngushimire cyane aka kanyu hahera ijwi rya Amerika urakoze cyane Jeffrey maze kumva ibyo ushyira hamwe Mahoro Peace Association rivuga ku butegetsi bwa Congo nahamagaye Didier Kabi umuvugizi w'ubuyobozi bw'intara ya Kivu yepfo kugira ngo mubaze icyo avuga ku bishinzwe ubutegetsi yambwiye ko ari mu nama ariko anyemerera ko tuza kuvugana irangiye ibyo atubwira turabagezaho mu makuru yacu ataha